sibanga nigeze kubikinisha shaka umugabo w'umujene nkawe w'umurundi yitwa ngoboka ikinyereza agasima n'uwiteka yari umwana mwiza simati yabaga kazi nta kindi agaza yitewe umugongo heka nanjye namara kumureka tukaguzanya nanjye akanyikira ubone nkarya firingi nyine ukabyumva nyine firingi ni iki umunwa we wose uyu muntu upfa adatunzwe n'umusore angana nkange abahombye rwose ariko ntabwo namushukaga ariko ntawe uzabyongera kandi uzi ko nazi gatutse mu gisoro y'imana ikababarira kiriya cyaha cy'ubusambanyi imana ntabwo igikunda buri gihe ye ariko wowe babiryoshye no kugira ngo umukure ntabwo byinshi yari gusekura ariko sitewe buragi nabwo kwa siporo cyangwa biba n'ibintu utubwira nyine kuko ntabwo ari burage nzeye uba utabizi rero akazi kawe ariko ngiye muri siporo ntabwo ari burage ariko rero siporo y'ikibuno ahantu hose ahantu hose Laka TV umunsi ku munsi njye ndi Albert Niyonsaba reka nkwifuriza kugubwa neza cyane gatanu kuri gatanu natwe tumeze fresh nta kibazo na kimwe ikibazo dufite n'imwe dusangiye n'isi muri rusange uno munsi rero twatembereye twagiye gusura nanone nkundi ngabo amasegonda eke umugore w'inyamibwa niwe tugiye kuganira site uraho neza urakomeye munsi ubwo nguko niko usoza herekana uba ntagukumbura reka ngusoza kuri cya nta kibazo ntacyo ujya umpobera gake bitewe n'ukumbura gake nsigaye nkugirira ubwoba urasubiye kandi kacyagiye nkurande nkubu indeba nkurande nkagira ubu nsigaye nkugirira ubwoba byadaye wowe rero wowe rike ntukagire ubwoba jya uvuga uti ngewe Rubeli nta kibazo nanjye ngo rike nta Rubeli ntukagire ubwoba ubwo rike mo ko azakubitwa ni mubona wamubonera erike wa wumva amanywa twakoze videwo yo kuri uzabwo utari kuba wayiki ubundi wabayiki murakomeye namwe se ndakomeye ndashima ariko noneho wambaye neza bya danje mu kenyero nanjye wambaye agashati keza ushaka agashati ni keza we agashati ni keza buriya ni uko katanu iyo wakuza akanyihera akambaye akasaba agashyiramo site nakambaza ijipo wakambaza ijipo aka ni akabagabo nzakugurira kawe nimbona amafaranga k'abagore ariko asa rubeke utakoze ni iki koko ibyo kintu utakoze ni iki nuko ndagushimira imana nkumisha muri aho rero turashima imana izakomeza dushoboze njye nawe nta kibazo nase maje n'imvura manyuze y'imvura imvura se twabaho tuyinyura tuje kureba amasegonda reka da ntabaye nanjye n'umukenyero se umukenyero ni wa wundi ubona ko umaze gusaza ubushye rwose urabona ko ntacyo utwaye numvaga mwantunguye ntabwo nabonye ko nkora agasore ngo mfite utwe na mfite nawe ko mfite ikibazo cy'imyambaro ndakenye ku myenda n'inzu yo kubamo ariko iyo si ikibazo byose yose azabikemura uko byakabaye niyo mpamvu rero nakenye kandi nagiye no gusenga we njye nkunda kwambara nk'ababyeyi nkunda gukenyera iki ni ikimenyetso cyerekana ko ndi umugore ngewe genda uri umugore ntabwo ndi umukobwa abantu banyuze ngo se ni umukobwa genda uri umugore ndi umugore uwo mugore yabwirwa no gukenyera akitera nuko mbese nubwo nyine bati ni umukecuru tampe gukenyera isenge rero iyo ndebye kambi kubwiye buhoro mbona uri mutoya uzashaka umugabo yewe abibuze cyane we abagabo bambona muri kundeba umugabo utamarika ari kumbona umugabo utambaraza ari kumbona kubera ko bivuzwe na Rubeli sha waje ukamubona ariko umwanya ukamburitse tuganire ako
sinshaka nyarudindi. Naramubeze ndanacikara muri ararumye kubera nyarudindi yikubita se nkagira ubwoba nanjye. Eh, oya buriya n'umukozi w'Imana ntari bibi. Oya ni urugero. Ni urugero nyine. Urugero arateye ubwoba. Wisereka amaze nkubwe ubumva ushaka umugabo umeze nka gute. Shushanyiriza. Ntabwo uzi umureba hano? Hano ntabwo narebye. Ndebe mukwereke. Eh. Ngo reka turebe mukwereke. Eh. Nkuri ufite umweyo. Nkuri ufite umweyo. Ya ntari bibi rwose. Nende kuvuga uyu nguyu uyu yanaka mutundi tuje ndibangana gusa nka byabyaye induru ndabesha mwana uriya uyu yamarika uya guharika ahisa genda tuzena kuvuga eta rekankubwire rekankubwire ubu ngubu Imana ikubwiye igwishuriye ati Arbe ni umugabo wawe watumika kubimbwira wabigenza uti ibi nishuriye ahubwo Arbe ni umugabo wawe nacika mu gihugu nkabenge kwihisha aho koko bakunyica wowe banyica none napfa abagore banyica neza neza bagore ushaka kwanya mu bagore se njawe wa se oya tananya n'abantu bari kutureba Arbe ubwo aha reka ngwe sibanga nigeze kubikinisha shaka umugabo w'umujene nkawe w'umurundi yitwa ngoboka ikinyaga ziragasimwa n'uwiteka yari umwana mwiza simati yabaga kazi nta kindi agahita umugongo heka nanjye namara kumureka tukaguzanya nanjye akanyikira nanjye nkavuga aho yajya kugazi ubone nkarya firinge nyine akabyumva nyine firinge ni iki umunwa we wose byarangira urakoze nuko abagore bakira abagabo ntiwakoze iri wanyigishaga hanakuzanye wowe ati ndamize ibiryo kandi wowe ndi gushaka ariko noneho rero byarangiye nyine abagore bavuga ko usaba mushaka gushaka ikindi ngo bacu n'abantu barimo kandi yarankundaga akubwiye n'ibyo ikiwe yaga niwe ndi kwiga hari narwaye muri we narwaye muri ya ngoboka we yarafite umuryango nkunda yarafite umuryango nkunda niwo hari ingozi yarafite umuryango nkunda naguhekaga nawe ugaheka namwekaga karya feeling ukarya iminwa yatakana neka akanana kana umuntu ajya kakamfurika ndya ati nakuzaniye umuntu ati cyambiro pire kandi na pizza uyu umuntu padatunzwe n'umusore angana nkanjye abahombye rwose ariko ntabwo namushukaga ariko mbona ngo ati mukozi w'Imana ntitugiye gutandukana ngo bone nabibonye turimana indirimbo yo mu gitabo nge nawe turatandukanye ati humwa nabo njenda ntibagiye rwose ntibagiye ahubwo kugira ngo uzakwishe njye nzagutuka ahubwo ujya kunyumveho naza kumubwira nabwira ko andeke ko bariraga kuzamwica n'imiryango ariko ntabwo twanganaga ntitwe tunakwiranye irebye n'umuntu atugenda dureshya nk'iki kinuza umurundi w'umusore mwiza cyane w'imfura ye baba we nshaka kumenya wari wamushatse uteganya ko muzabyarana cyangwa ari ukugira ngo urye ubuzima nyine uri kumwe n'umusore tu wari wateganya ko muzabana none se ni njye wamushatse ko wanshatse niwe wagushatse ibyo ntabwo yambwiraga nta n'ibyo yigize ajyamo wari utarakizwa nari umupfubwe mbeshye Imana ngo ndakijwe ubu nibwo nkijwe ko nize byinshi najyaga mu nzu y'Imana ariko hari n'abantu bajya mutabiciro sibanga bagenda nyine ariko bataramenyeka ku kintu cyose kandi ntabwo twabibaseka mwene ibyo ngibyo ubwo rero nyuma ubu ngubu nibwo byanyigishije kuko bahise bahuraza mu kwabimenya noneho afite n'ababyara b'abasirikare hano muri minidefu hano ngezo ndakwepanira katari singiye kuzi ni ya mana y'amakenga natambuka ngo ngo mukari nsiga ashuka abasore nayimubwiye ni paul ati barimo kumwe ngo nagusize ngo umusore ubundi bashaka iki ngo nije nagucaguye ngo igisore ku nkingi akabwiye mu kirundi ngo ndi umwana we ngo umuntu w'umugabo ngo agutunze ngo ufite ubwami buri unyogosha wuke ngo ndi umwana njyewe ngo singutunze se ngo nuno ngo usenga nitwe bakobwa bose ngo ntibimeze neza ngo ni iki ngo niwe ushaka kuvuga ngo nuno ushaka kuvuga iki sita yari yagize ngo Esther Costa yari yaramutejeje byatumye nkunda abarundi bose burya abarundi sha
njye nkunda n'uri sanga ndivuga ngo ndanga barundi njye nkunda barundi yari n'abantu banga barundi bashishikaye gukunda barundi nabana beza cyane arakwigisha akagira neza akagutetesha gutwega abanyarwanda imana itabarire rwose abanyarwanda cyane mwagize mwagiye mugira urukundo koko nk'urwangoboka koko ubu ntago nzana sinziheze rye ariho atari ntago mbizi kora ndagenda kakuzure reka tumuve wo disata gutera gahinda nagiye ikibazo nabwiye ubundi uvuga gushaka natane abandi bantu umva mubanabonye ku isi abaje nkunda iki tutangana ukaba ngize umugore we nakagenda nake nagiye ndakandara nzana ibitayira shaho kubera umusatsi yanitejaga nyine maze barantabuze ngo bene abo abagore nyine ngo ngo birebe ibintu byose unabira yita ko nakarakana ko nagasoka karunini kazamutse ku musoronye kazamutse nunda umvuga ko tukavuna ariko mana ndimo arandeba ngo ariko Esther ni ngo kumire kuri umusangwa umva ngo niko ndibiri kurya cyane shana ifite pitiye kamiriye ndi ngo wamuretse rero nkuzaniye washize ni muretse sujya urara kuri azo muretse ndi ntabwo urasanga wabaye nabi ntahubwo uze kunaniye akandi agaseka agaseka hati igihe by'agakeye ntabwo nawe navuga nk'ubu umurete kandi ukuntu umurete ikure yari irangiwije reka nkureho mikorofone Oh, good. Very really good. Fresh. Na bangere, kuri yo yibyeme yumu wowe mugabo ango kamaze umugozi se mugomba kurya. Ukaba kumaze se mugomba kurya. Nose ko yamunza ngire ngire n'amukunze. Umuso ari mugoro tege ku mugabo. Yari yankuye ko nyuma nza guca mu kwanyu kwerezo mpamvu mubiye nyine. Bene bakomeye bamanyenyeri. Araza kumera nabi. Nuko nange ubu nagutwara. Imiryango zawuko? Nge rimwe nzagutwara icyumweru wiwanje. Reda. No gusa nibyo. Ube utume gatetse kajya kuronogwa kuri kamera hamwe. Umva ko nzagutwara iwanje umunsi umwe kabisa. Kuri ndareyo? Turane icyumweru. Noneho nyuma mukiri cyo mubiye bite? Usubire wawe. Nawe ugome hariya. Ye munami wa nona haba man nuzo mwa mahana gwe kwa rwere we rwere we ika tuzuri uri mu kamera ndu kamera ubwo ntabwo ampa mu kerata eh ibintu bigeze aho bibe barabara ngo tusorote rwere wowe rwose ke izo sige nari gonda nkari tsogera kuraho haba ndi kubwira na uko ukuntu ukunda ubusanzwe ukunda kuri umunyamakuru ubusanzwe ukunda yuko bamaze bikamenyekana ku isi yose kandi bigafasha imitima myinshi icyo kintu cyo gukundiza ucyumva ukimenye none hanyuma uteyeho umuntu cyo gomishira urawo nshometse mu kamanda wuriye mu ijoro umwisho Ubuke ubukecuru wabwagiye ubwo ni hasi hejuru nyine naho najya ahubwo inzu yiho mukita mu kugenda ukagira wanyirukanamo rube nuko tutaba n'umwuka ngo nkubwire amakuru ye naguze itoroshi apana yasabye hejuru nana gafashwe na gatatu kubibaga yirirwaga yananiye akoze yasinziriye nkamureba mu maso nkareba uko aremye uko ateye nkazunguza umutwe ntago mbyumva nihe watindaga cyane kureba ku mubiri we kumubiri atinda kumureba mu maso cyane mu maso cyane namuraga amaso no mu bitekerezo bye namuraga amaso agasore keza nkawe ujya uri ubuze bwa ryo hatansiyo uri yankamye nkavuga ariko si umuntu katuvuga nakambaza nkabari yasiye umuntu tuvugana gutya kubera imbaga z'Imana nkumva muri ndimo kwikaruma ariko twe tuvugana ibigendanye na business zacu neza kugira abantu baryoherwe business nziza business ni tuvuga ibigendanye na business gusangiza abandi byiza pana kunyana yimba mu bintu business business nabuze business yange ubone ko mbivuze Imana uzabyongera kandi uziko neza cyose mu gisa y'Imana ikababarira kiriya cya cy'ubusambanyi Imana ntagikunda buriya ye ariko biba biryoshye no kugira ngo bimukuremo ntabwo byoshye ariyo gusekura ni Imana ihavana umuntu ndakubwiza uko ukora umubyeyi w'umuntu aba akomeye rwose dati ngo umise ntamujije ko aje kubinisha kubikora kandi ntarengwa abikora kandi yambwiraga byari ukuri gutaha nkava mu gasozi mu gicuku kubera ubusambanyi
ntago turagira umugisha kugira ngo habe hagira wakitanga ikintu cyari cyo cyose kuko byagenda kose bazagenda baza nanjye nizera Imana ndetse n'abantu ubayo iyo mvuye ku Mana nizera nanone mu bantu yaremye yashyize hano ku isi ubuzima bumeze bute ari fresh ku byo atari Imana afasha Imana afasha uyu munsi ndarindiye nari ideni ryo mu Mana nishyure cyane cyane ikintu kimpangayitse n'ahantu ho kuba inzu hanze ngira yambwiye gusora itena yabuze bashaka gutuka izina ry'Uwiteka ngo wabone uko nasenga ngo bamfunge gusizwa ngo kwanga kwenda impaka nka kubasohoze nkagenda nta muntu uvuze ngo uranyirukanisha uyu njye mbaho uburyo bwo kwishyura abantu ko byavuze se yagiye ate ko iri muri ngaruye ageze irwa nkote ese ko twamubonaga mu kigira amahugu gisozi ageze iri ate ese ko twamubonaga hano ibatsinda yagiye ate kumbe nakinnye muri iso nanze kujya kurushya abantu mvukakana umva wa mutiso n'ukuntu mfite umuriro twashaka twanaririmba shaka isansi ho nwebe Imana yacu ni nziza kandi twebwe tukina dutya tukagenda gutya tukaza nta bwoba nta mushyitsi ha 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 on heaven has so be yeah take the house in be zombie pay the house we hey ni dio zo dio come has we ha hey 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 Nese turi kumwe rero twari twatwisekera ubuzima kabona ntago buri kugenda fresh kabisa ariko reka byadukurikiye ngiye na Robert wagira ngo amaraso yasubiye abaye amwe arabwira abanza akashyika reka mbye nk'abagore bajya bakizaga baba induru bajye babireka umugabo ujya mushyika neza mumaza mukaganira neza muganira mwese mukundanye ngiye n'abagabo batazi kurwana n'abagore babo bajya banyugariza abagore babo neza nkuko arubwira ngo anize neza kandi umunyamakuru wanjye nkunda cyane wumva umva yose natagase ubu ushatse wamuze icyo wumva ushaka cyose ntabwo nahakana ubu wese nemeye nta kintu nkubaza ubushatse nakubaza icyo ushaka cyose ubu ndabizi rujya kuri cana uzava ngo uyu muntu ntacyo mbwiye ngo mundebe uzanyiya mutya iyo wanatekereza ko ni ukuri sigata ni ukuri pe ubungubu ndemeye nanjye dukoze siporo urabona ko hari mu gusohoka mfite umwoto urabona na baba ndazongoje akaba dayimoni barahanga bahibiriye twatwitse wari wanyata twatwitse mu izina rya Yesu twabuze ibyingenzi ko ari Imana irahanga ari kumwe natwe n'abagambye kudukubita ntabwo tukubita n'abagambye kutwambira ibi byuma byacu dukoresha nawe wabikoraho benshi we cyane twavuze ngo mbese Baraka irakagira amata n'ubuki Baraka ituvanye harenga yewe umuntu utse uri mu mahanga we uraho zasuzanye n'isira kudusunya ngiye abakobwa mu mahanga hajya nakubwiye ko ngiriye umukobwa mu mahanga mfite umwana w'umukobwa witwa Goreta ari mu Bufaransa hari inshuti zanjye ebyiri mu Bufaransa hari n'abandi bari mu Bubiligi ubu turabashoje hano kuri Baraka Imana ishimwe cyane ntanashishikariza korari Baraka mu mujyi korari Baraka najya ngo iteze imbere iyi Baraka n'ubu iyi Baraka hari mu gakinjiro ikoreye Baraka nkunda cyane kandi akuririmba ni TV nayo ni Baraka turashaka abaririmbyi ba Baraka baze guteza imbere ino cyane ya Baraka Imana ishimwe cyane bakora cyane ni batwereka kandi baraburanye reka dusoze nta kibazo kabisa Imana ikurinde
gire amahoro y'Imana kandi ibitarakemuka bizakemuka kubera nyagasani ujye wizera Imana gusa kabisa ibindi byose bisigaye ni ibyayo amatungo n'iki Imana ikintu itagira cyonyine ngo ni umugore n'umugore oya ari aravuga ngo ikintu umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka ariko ngo amasambu n'ibiki bihabwa na so na nyina niko wabivuga niko ari Imana isambu yo mukwivuga byose irabifite biri mu biganza byayo Este ndagushimiye rero Imana iguhumugisha n'abakurikira Baraka TV ndabashimiye Imana ibahe umugisha na Ruben yose n'andi kimwe na Este niwe twaganiraga mu gore nyamibwa Yes murakoze Imana iguhumugisha Ciao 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 Namaraso ya Yesu gusana yadushoboza ibyo ngibyo umuntu ubwo niye kwishoboza gukora ibyo ngibyo ariko iyi imbaraga ze zihari ye wirashoboye we Irasowa ya bakobwa bagaba bagore muyibyinire we yitwa Imana we. Bye.